Mwongeye kwirirwa murakaza neza kuri DAR. Nkuko twabibabwiye, DAR ni urubuga rugiye kujya rubagezaho isesenguro ry'ibikoresho by'ikoranabuhanga, mukabisobanukirwa kandi tukabereka, tukababwira n'ibiciro byabyo ku isoko ryo mu Rwanda bihenda ku buryo ushobora kujya ku kiguruzi amafaranga kigura. Uyu munsi rero twabazaniye iPhone, tugiye guhera kuri turahera kuri gatanu gusa, tuyisobanure tuyisesengure turebe ese ikora gute, ikora iki, imeze ite, ifite ibiki n'ibiki. Murakoze. Nkuko nari mbibabwiye, turahera kuri iPhone 5, tumenye dute ikora gute, ikora ite, iteye ite, byose bimeze bite. Duhereye hano imbere kuri ino 5, kuri ino iPhone 5, ni uku nguko ibiteye. Turi kubireba hano twese turi kumwe. Iyi ni buton iri aha ngaha, ni home button ku ma iPhone menshi. Ikindi nababwira, guhera kuri iyi iPhone 5 kuzamura kugeza kuri 11 ubu munsi niyo turiho, zose zifata 4G, nicyo nabasa kukubwira. Ikindi, iyi iPhone 5 yasohotse ku iduka, bayishyize ku isoko muri 2012. Ikindi, ijyamo simu imwe, iyo simu imwe ijya hano, ariko ijya mu bwoko bwa nano simu, ni bwa simu kadi butoya. Ikindi, nta hantu ushobora gushyira simu kadi, memory kadi ntaho. Ifite megapixel, iyi kamera y'inyuma ifite megapixel 8, mu gihe iyi kamera y'imbere hano ifite megapixel imwe n'ibice bibiri. Ikindi, uburyo bwo kubika umuriro, ibika umuriro ifite miliampere 1440, ikagira na RAM ya gigabyte imwe. Nicyo kintu nabasha kukubwira kuri ino telefone. Ikindi nawe nakubwira, ikoresha screen yayo n'ubwoko bwa IPS LCD capacitive touch screen, ikaba ifite ubushobozi bwo kuba yagira amakara 16,000,000. Ikindi, ubwoko gukomera kwabyo ni ibirahuri byo mu bwoko bwitwa ngo ni Corning Gorilla Glass, nibwo bwoko bwayo. Ikindi kandi ifite ubushobozi twakwita ngo ni iOS 6, ariko ushobora kuupdatinga ikagera ku 16,000 gusa, nta handi ishobora kurenga. Mu gihe iyi saha turi gukora video, turi kuri version ya 13.5, mu minsi iza na 14 igiye kuza Android version ya 14, ariko iyi ihera kuri, ushobora guhera kuri 6 ukayupdatinga ikazagera kuri iOS ya 13.3. Nuko rero reka noneho dutangire turebe hano ibiyigize. Turayatsa nyuma, aha naho uyicomekera yo amahire yayo iracyafite, ifite ahantu ushobora gushyira ekuteri ngaha. Hano ni volume, aya ni amavolume ushobora gukoresha yayo. Hano nkuko tubireba, izi ni volume zayo ushobora gukoresha. Ifite kongera, kugabanya. Aka kandi ubona hano naho iPhone ifite uburyo ushobora telefone yawe yari ukayishyira muri silence byoroshye, muri silencier nkuko tubivuga mu Kinyarwanda, byoroshye utiriwe ujya muri settings cyangwa muri application. Kano kantu ni kumanura gutya, iyo ukamanuye gutya ubiri muri silencier, iyo ukazamuye ishobora kuba yasona ahangaha. Aha hejuru nkuko tubibona, ifite ahantu ushobora kwakiriza, hariya naho ushobora kwakiriza buriya. Aha ku ruhande nkuko nabibabwiye, ni ahajyamo sim card. Aha naho nyine ucomekera hose twabibonye. Ikindi rero, ubwo ndumva twatangira tukayatsa tukareba iyi telefone yacu iyo yakije ibimeze ite, ibimeze gute. Twagiye 1, 2, 3, ukanda ukagumisha umwanya munini, turi kaka ngiyo, urabona ko iracyaka nyine, turacyategereje iraka. Wow, imaze kwaka nyuma y'akanya kanini. Ngiyi rero yamaze kwaka. Ikindi ngiye kukubwira, iyo isohotse mu iduka iza ni amoko abiri. Hari iy'umweru mubona gutya, cyangwa isa imweru nayo na silver. Uyu ni silver gutya, uyu ni umweru hano cyangwa aha, ariko hari n'izindi z'umukara. Iba ari umukara n'irindi bara ryitwa slate, niko isohoka mu ruganda imeze. So reka turebe ese iPhone, abantu benshi mu Rwanda cyangwa no ku isi dukunda kumva abantu bakunda ngo iPhone, ukabona umuntu ufite iPhone ukumva
ni ibintu by'agatangaza ariko icyo nakumenyesha cyo ino telefone ugiye ku isoko ryo mu Rwanda ntabwo ihenze namba ifite gigabyte 16 iyi ngiyi gutya 170 urayibona urumva ntaga na amafaranga menshi ariko abenshi twatwumva ko umuntu utunze iPhone ari telefone zihenze ariko hari izi hari ku mafaranga make wabona ifite gigabyte 32 ku 180 urayibona naho gigabyte 64 100 niyo ushobora kuboneraho mu gihe nkuko nabwiye iyi ni 5S iyo ugiye ku isoko ifite gigabyte 16 180 mu gihe ifite gigabyte 32 190 naho gigabyte 64 110 kuna no kuri SE yoyo ifite gigabyte 16 190 ifite gigabyte 32 100 naho gigabyte 64 120 niko zikura tugaruke rero kuri ya iPhone yacu ya 5 iyo ukuniteye rero tugiye kwinjiramo turebe ese hari pirate bimeze bite iPhone rero kugira ngo menye ama pirate kenshi barazi pirate nazo ariko zo ntanga nka Samsung kwa kundi twabonye ko muri Samsung cyangwa muri phone ushobora gukanda ibintu ukabibona iyo hari ahandi hantu ushobora kubirebera iyo ujya tadutambike hirya gutya tujyana muri settings tujye mu ma muri settings zayo gutya iyo umanutse hano gatukaza kuri general ukaza muri about bakwereka details zayo zose bakakwereka izina bakakwereka na capacity yayo byose urabibonamo hano ariko ikizanye nakubwira hari website ya iPhone ushobora kufataho ugafata zino email number iyi nimero uri kubona hano iyi email number iri hano aha uri kubona nti ni email hano ino nambi yifashe hari website online ndaza kuyishyira muri description aho hasi munsi y'izina ushobora gushyiramo ino mibare ikakwereka details z'i telefone zose nimba ugiye ro bakagereka nka telefone bakakubwira ngo ni hari igihe ujya ugasanga bakweretse ngo ni nka iPhone 7 kandi ari iPhone 5 cyangwa ari iPhone 11 bagushyizemo no kuvanga icyo gihe urumva nyine ushobora kwisobanura ukamenya ko bari kuguhangika ikindi bakwereka byose n'umwirondoro wayo ukoresheje ino email ino email number nino serial number ushobora kubikoresha byose ukabona agaciro ukamenya nyine ibyayifite iyi rero dufite twebwe ni gigabyte 16 ariko izi kapa iyi mpamvu ruzano bitandukanye ino capacity hari hamwe wa Instagram application cyangwa ajyaho izisigaye ni 11 ikindi nagufana nafra kumenya ujemo hano iyo uje hano kuri about ukaza kuri software update isho ushobora kuba waya updatinga nkuko nabikubwiye ishobora kuva kuri ishobora kwa ushobora kuya updatinga ikava kuri iOS ya 6 ikagira kuri iOS 10 udufite internet n'ugahita bikwereka ikindi hano ifite na iCloud bimwe bavuga ushobora kubikaho data zawe zose byihariye turabizi ko ngo bavanga iPhone ngo umuntu ayibye ntayifata nta muntu ushobora nyine kugira icyo ayikoresha arimo password nta kindi rwa bavuze ni hano bakubwira ngo set up your iPhone hano iyo ugiyeho ni ushobora gushyiramo ama Apple ID yawe nkuko narindi kubikubwira iPhone ni telefone nziza cyane abantu benshi bakunda gukoresha ariko iyi ngiyi turi kureba ya 5S ikibazo yigira nta fingerprint igira turabizi iyi application yo telefone ni Siri ni uburyo ushobora gucommunicatinga na telefone yawe ukayibwira ati hamagara uyu muntu n'uyu ikamuhamagara ese Siri ikinikihe ikakikubwira byose rabikubwira ni telefone nziza rero na konsepti buri muntu wese kugura kureba iyi ngiyi umwimerere wayo cyane cyane aha inyinshi bakunda gupirata hano hari kamera ya proximity sensor iyi kamera ni sensor ibiri hano hejuru hano aka kabutu kari hano akenshi ureba hangaha nitubona pirate yayo nuko mu Rwanda tutari gukunda kuzana ariko tuyibonye nayo kuzana nka bikwereka itandukaniro iyo aka kariho hano ntawo kaba kari hakaba kegeranye nino yo hejuru ahangaha ikindi nabasha kugusobanurira kuri iyi ngiyi nuko ama iyo usomye n'ahandi inyuma ziriya zindi bakwereka hari ibintu bitandukanye ho ziba zidafite hano dore ngibi hano bakubwira ngo designed by Apple in California and assembled in China bakaguha modo yayo bakakwerekana email zayo imwe nakubwiraga izi ziranga uri kureba hano ni zimwe nakubwiraga
kareko ushobora kwifashisha ugashyira hari website ushobora kwishyiraho ukamenya umwimerere wa telefone yawe rero wifuza kumenya byinshi kuri yo cyangwa yifuza ndashyira nimero hasi muri description kuburyo ushobora kuduhamagaraho murakoze rero nabasabaga ko ubishoboye wakanda buto ya subscribe ugakanda na like and share ku bashuti bawe ukadufasha kugira ngo dukomeze dufashe umuryango nyarwanda ntusigare inyuma mu ikoranabuhanga kandi badahenzwe kuko hari ibikoresho byinshi hano biri ku isoko bidahenze kandi byiza